Ni umusizi w'ukuri, umusizi w'amatwara n'urukundo, umuremyi w'ibitekerezo, umukozi w'inyuguti, Vianney w'urukundo. Ubuzima bwanjye bwubatse inzu mu gisate cy'amarira, imfatiro zayo ziba ku gahinda, inkuta zayo zubakwa n'ibikomere, n'igisenge cyayo kiba umwijima udatuza. Nahisemo kwicara imbere y'icyo gicucu nkandika amagambo yinjira mu marira yanjye, nkavuga inkuru ziba nk'imvura ikubita ku muryango, nshaka wenda ko hari uzumva agahinda k'ijwi ryanjye. Hari igihe ntangira kuvuga, nkavuga nkavuga, ariko amagambo nkayumva ndangira mu gituza. Hari igihe nandika, nkandika nkandika, ariko inyuguti zikiyongera nk'inzigo zidashira. Zikajya mu mpapuro ariko ntizigere zinjira mu mitima y'abantu. Iyo nitegereje, mbona ubuzima bwanjye ari urwandiko rwanditswe n'amarira, inkuru zanjye ari indirimbo z'amaganya, ubugingo bwanjye bukaye nk'inyoni ifite amababa, ariko yaboshywe ku buryo itaguruka. Ariko reka nibarize ababyeyi, mwumva iki iyo mubona abanyu basinzira bafite amarira ku